Nimufate neza ariko. Ideni yanjye ntabwo rwose komisiyo nakuzaniye n'ibyaha banga n'iki ngo numva ngo wamire. Mumureke, mumureke. Kare kare kare. Muraziranye uyu muraziranye. Twatuziranye ariko. Kuva na Muraziranye. Manager. Atari mujya mubona n'ababebe. Manager wahe? Ba manager uyu. Ni manager kuri Sat TV Show, mumubabarire. Manager wahe? Ikizaba iki? Kandi mbona yotse imiteja imvura ihise. Ibyo bintu waba warabyumvise nawe? Ntabwo bizi pe. Byaba ari byose narabyumvise. Ubwo twaba tugiye gukora iki nimba ari ibyo ngibyo? Oya, ntabwo twacika intege, reka tugende turebe kuko agiye mbabaye akazi. Yanitinyura ubusambanyi bw'iki gihe, baba barimo ibintu byinshi. Twaraburanye ngo uziko abantu bagenda bakaburana ukagira ngo none se umeze neza cyo gusa. Umva, abantu bajya bambwira ko umeze neza. Ni ukuri pe, umeze neza, nta kibazo ufite. Nishimiye kukubona, ni ukuri. Nese ndi makuru? Ni meza, umeze Aha ute? Nahese. Umva, ubu ngiye kuri Tasi TV Show, niho nabonye akazi. Kuri Tasi TV Show? Ko nanjye se ariho naringiye, nanjye barayibampamagaye, manager wawe yarampamagaye nimugoroba ko harimo umwanya w'umuntu w'umukobwa. Ubwo wabona wasanga ari byo, kuko wabona imyanya ari ibiri. Umva abahungu banjye. Umva, byazavamo ariko uriya ibyo uvuga. Umva rari njya bicari byanjye urabimpa. Reka twumve Mwana. ikibazo cyanyu mwese basi, noneho ngende ngende nabishyura bigira inzira, ariko nimureke kufata nk'igisambo mu buryo Oya, mwana uri igisambo. None se bosi uyu None se bosi yampaye amufata icyenda zanjye nka Oya, man, mvuye ibyaro mwana wawe. Bosi, mwana, mufata- Bamufate gute ariko bosi? Ese ubwo, reka buri wese yambwira ikibazo cyiwe, noneho gikemuke, gikemuke, sibyo? Wahate mwana izo. Mbega umuntu sha! Reka Ibyo ngibyo. None se uragira ngo tubigenze? Wowe ufite ikihe kibazo Reba, ubundi? reba. Sibyo, ngewe bosi yampaye 15,000, sibyo? Urabizi yari yabimpaye, arambwira ati genda nawe ubeho. Hagarara zera, urabizi tuzi ikibazo cyawe, n'ibintu tuzi ikibazo by'ibyaro. cyawe rwose. Urumva waputanuruka. Reka ntabwo ndibwira, ntabwo n'abacika. Tanuruka, Nuko mwana. none. Nagusingiriye. Arangije sabimpaye, si waje ukambwira ati mwana ntibiceri nigire kwirira ibyana, genda haza kubikungukira nguhe 20, ayo ntayo wampaye. None dore turihuriye, ndakwifatiye. Ubu se noneho urambwira iki? Mwese ngomba gukemura ikibazo dufitanye none. Iki? Noneho komisiyo yanjye, uko nakuzaniye ibyano karombe. Reka mpamagare, reka mpamagare, fata neza. Ufite na phone nayo zana turebe. Ndabishyura uyu munsi, ntabwo wacika, ndabishyura. Reka mpamagare umuntu, noneho njye yanyoza amafaranga. Ahamagare. Oya. Muretse zawe ubwo Uretse. kumamagara. Reka mpamagare umuntu. Ibyana wararompetse ndaki, noneho nta n'agafege, noneho umuntu yakiriwe na banki zarabuze ngo urancika. Ntabwo nakuhereza. Ntabwo ngewe mwana naba. Nta nubwo byavamo mani. None se ko numvise uriya mu manager waho witwa Babu bamusaba mu bya hatari, ibyo bintu waba warabyumvise nawe? Ntabwo bizi pe. Byaba ari byose? Narabyumvise. Ubwo twaba tugiye gukora iki nimba ari ibyo ngibyo? Oya, ntabwo twacika intege, reka tugende turebe kuko agiye mbabaye akazi. Yanitinyura ubusambanyi bw'iki gihe, baba barimo ibintu byinshi. Tugiye, twari tugiye kugahiga. Dore mu rugo, dore. Twari Hano. turi Aho duhuriye ni ahangaha, ntabwo nakurekura. Reka mpamagare umuntu mubwiremo amafaranga mbahereze ndeke Urahamagara, Ariko uhamagara. wowe nangahe, nangahe? Siveni se wambwiye uza. Wowe Ni komisiyo 5 urabizi. 5, wowe 5, ntabwo wowe uretse gato, ntabwo wowe biroroshye. Wenda gasi umutangire mwana. Urabona ari kumva uyu nguyu wa 5. Uretse mwana. Ndabibonye, nakubonye, urashaka ntabwo wancika. Urase uwo manager bavugaga. Yewe, nanjye ndabona ari we. Ushobora kuba ngenda ndabona ari we pe. Niwe, kuko jyewe dore yanyandikiye kuri WhatsApp. Umusore ngo yese yanyandikiye kuri WhatsApp. Urabona se atari we? Uzi ko ari we, reba nanjye ni we. Kuri ndeba abasore bamumereye nabi, bimeze bite? Simbizi, reka Tujye gukiza, turebe tujye gukiza. tumenye n'ibyo ari byo. Kandi mwana mbaye n'ingegera ko byangeze. Muri amabanga. Nagufashe nkabande Ko byangeze. Ngaha basase Mbaye kambere. ingegera ko byangeze. Mureke rembere, sibyo? Mbwira niba mbaye ingegera ko byangeze. Mureke nzareka. Ese murapfa iki we? Murapfa iki? Uyu mugabo ni umwesikoro. Kuki? Wowe ni manager wo Mufate kuri neza, TV show. mufate neza ariko. Ntabwo rwose komisiyo twakuzaniye n'ibyaha banga n'iki ngo numva ngo wamire. Mumureke, mumureke. Kare kare kare. Muraziranye uyu muraziranye. Twatuziranye ariko Kuva nta Muraziranye. Yewe Manager. Mujya mubona n'ababebe. Manager wa he? Bamanaje. Uyu. Ni manager kuri Tati TV show, mumubabarire. Manager wa he? Manager. Iki. Kandi mbona yotse imiteja imvura ihita. Ahaha, abakobwa narabakuzaniye banki byagenze neza, nanjye rero yita ukora mu mufuka none ahangaha cyangwa nikoreremo icyo ufite nicyo ndi bujyane. Veni zanjye ariko wampereze wanzonze nkigendera mu niga. Umva nkubwire. Eh. Ako mumufate gakeya. Mufate Ufate gakeya. gake ariko uko uri veni Kandi zanjye. narangije kugusingira undi mideli. Hari ikibazo? Zana. Zana nari bimwe. Mureke ngatiruka mwana. N'aba bakobwa banjye mvuga nawe ntabwo gusa nabacika mwana. N'aba bane Wapi? Cyangwa bamuvugagaho. Reka mwana we kwiruka. Ndi kubona ufite gahunda yo kwiruka mwana. Oya, ntabwo yakirukanka. Mumeze mutese. Meze neza. Abahungu hano ngaha turimo turaganira. Ese kuma mufite ubwoba ko. Nimubanza ngo murebe n'aba bana ariko. Abana iki ariko mwana ibyatsi mwana. Kora mu mufuka abantu. Mwana tugendere. Mwari murabona. Rero bagufashe Kumera bimeze kumera. bite? Kumera nawe. Komera amakuru se. Makuru yari meza. Twaje kukureba. Aba bahungu n'abanjye zino izi ngegera tuba turi kumwe aho ngaha. Njya kubingegera ku yanjye mwana. Njya kubingegera ku yanjye. Njya kubingegera ku yanjye. Oya, oya. Njya ntabwo nabingegera ku yanjye. Gira vuba vuba cyangwa ni urumva n'ukuntu uba uvuga ngo ngegera aba ari wowe tama yanjye. Oya, no, iki gisambo cyakwirukanaga Hano habaye iki? Ko ndeba muri kurwana. Umva rata muyobozi, ni ukuvuga ngo uyu mugabo yampaye komisiyo arangije nyimukoreye ntiyanyishyura, ni ukuvuga ngo ngewe nari namuzonze ibyaha. Rero bamuhaye ibyana gute? Vuga mu Kinyarwanda cyumvikana. Mu Kinyarwanda cyumvikana nari namuzaniye ababebe. Bo kukoza iki? Bo kugira ngo nyine yisayidire. Yisayidire. Jamara gucika mwana. Ntabwo ncika. Uretse tuganire, uretse tuvugane. Umuncungira atancika muyobozi. Ndamucunga ntaho ibuki. Ntabwo yancika atanyishyuye. Njyewe n'umujama rero nari njyewe mfite akazi kwa bosi yari yamaye 15, bosi wanjye yari yampembe, n'umujama araza arambwira ati rero dore turi iniga 15,000, umusibe ejo nzakungukira 5 nzaguha riveni. None ibyumweru bishize ari 6 n'ibiceri byanjye ntarabimpa. Ubu nibyo twari tuje kumuhiga tumwishyuza, n'uyu muniga duhuriye aha ngaho kugira ngo ampe ibyo biceri. None wewe yamuhaye agiye kuhakoresha iki? Nabwo yari ari kumbwira ngo agiye kurya ibyana, kandi nk'umuntu w'umujama uravuze ati reka yisayidire ndabimutiza. Mbega uyu mugabo atuma arasambana. Arasambana. None we amafaranga yabo tugwishije ishyano, wowe ukabyara tugwishije ishyano. Mwebwe byagenze ute? Twebwe twari tuzi ko yitwa manager. Yeko yo manager we. Njyewe rero yanyandikiye ejo kuri WhatsApp. Ambwira ko nyine ashaka umukozi w'umukobwa wo gukora kuri televiziyo nyine wowe wize ubunyamakuru wo kuri Tasi TV show. Nuko ubwo rero narinje ngeze mu nzira mpura n'uyu mugenzi wanjye twiganye, twagize nyine duhita tuzana tuganira nyine, ariko ubwo twagize ngo nyine harimo imyanya ibiri y'abakobwa, duhita tuza tuganira nyine, ubwo nguko tuje tumusanga hano. Musanga bamufasha. Uyu ni umwesikoro. Ikibazo cyawe ujya mu rubyiruko ugenda wangiza kuko ufite amafaranga, kandi burya twamenye ko nta mafaranga ufite ugiye wayagujije. Ibintu bari kugushinja urabyemera? Ntabwo mbyemera, kandi mu byo kuvuga ngo tujya mu rubyiruko ngo kubangiriza n'iki n'iki, nabo nibatwangiriza gakeya, sibyo? Uzabanza ukuntu baba bambaye, ariko aba bahungu bashaka kugira ngo banyibaho. None bagarara batagucika mwana. Ntabwo ari bucike. Uyu yacika none se ubu ni ubwa mbere duhuye. Ntabwo yacika. Yagucika se ngo ubu se agahenge kana babajama se byagenze. Mbega uyu munsi iki cyabaye hano? Sheri kuri hano. Naje kureba no mu manager. Mu manager musanzwe muziranye se? Yagiye namubonye ko. Yaranyandikiye kuri WhatsApp, arashaka ko njya muri Task TV show mu kazi. Ma Manager. Uyu mugabo ndamuzi ni indaya, ubu nawe yaragiye kudushyira muri iyi baga. Iyi baga ye abashyiramo akabapfundikiriramo hano, ubwo nawe yari akusizemo. Ntabwo ari bucike. Reka mbasaba akantu kamwe gusa bakujyane. Bya bintu koko nibyo, nta muntu koko ni umusambanyi. Ntabwo mwamujyana ibiceri byanjye bijyana. Sheri musanzwe muzira, mureke mbasaba akantu kamwe. Yatwandikiye ejo. Mureke mbasaba akantu kamwe ngaho kimenyimenyi n'ibi kugira ngo intego yanyu igerweho. Vuga wicaye hasi, vuga uri hasi wowe umugore wanjye wowe. Icara, rambya amaguru. Ngaho mureke mbasaba akantu kamwe. Rambya amaguru. Mureke mbasaba akantu kamwe. Yego. Mureke mpamagare polisi zo zinjyane nta kibazo. Polisi. Bemuretse tukihanire. Guhamagare nayo nguhaye. Aha ibyo byo kwigagaza ntabwo byavamo buriya. Mu mutware Turakwijyanira. Ujyana umuntu. Yewe.